Nari nje kubasuhuza none nsanze nta n'umuntu uhari, reka mbe mbaganiriza. Okay, ni karibu, ni mufate ibyicaro. Kanjye hano kugira ngo mbe muganiriza neza. Ikanze chérie, ntabwo nikanze pe. Yagenze ute? Oya, nuko nari ndi kumwe nyine na papa wawe, gusa nta nubwo namwe ukuntu mbikubwira nyine, nuko ari papa wawe niyo mpamvu ntabikubwiye, ariko nyine yari ari kunyereta ibiki n'ibiki, umuntu mukuru ungana kuriya. Nizere ko utakirakaye. Ntabwo ariyakira, basi tumufashe. Yagiye ku kazi, na sose uzabonye akazi. Yagiye mu kazi, tumufashe. N'uyu gasore. Wagiye guteka uri guhagarara aho ngaho ukora iki? Ese aba yumviriza ariko no mu ureka irimo. Usanga irimo uzamenya ko n'ubundi ntabwo ubwo ari rimwe hari ahandi bahuriye reka. None se wagerageje uburyo ubundi wishakanira na papa we? Byakunze se shawe, none ndi gutekereza gutashira. Numva ni ikibazo. Kira gisaza gifite ikofi, gerageza buryo ki ugomba kubana nawe rwose. Nicyo kintu cyari cyanshimishije, ubu niko gahinda ndimo. Babona nari mfite. Avuga ati mama rwose amata by'amavuta. Shaka kabisa. Mbega ni amata by'amavuta mugani wawe, kuko twese turi bakuru tuzi icyo dushaka.